kandi ufite abakozi 48 baba gamo bakora amasuku ibishamba rero byinjiyemo aho turekeye batwirukaniyemo karere tumaze kugira nako amasezerano yo gucunga irimbi hakaba izindi mpamvu zo gutuma irimbi rifunga bazatumenyesha mbere y'amezi 6 tukitegura muri amezi 6 tukitegura kuvamo icyo byose bajya gufungira irimbi rya Karundo ntabwo bigeze batumenyesha kandi twari turangije imyaka 20 dukoreramo nta kibazo na kimwe turagirana na karere nabahuza ari inyangamugayo za gacaca mu karere ka Rubavu bavuga ko bashyize hamwe bagakora koperative yiswe Ihumure rya Rubavu kuri ubu barimo gutabaza nyuma y'uko ngo akarere ka Rubavu kaje kubatera utwatsi bakamburwa inshingano bari bafite zo gucunga ndetse no gutunganya amarimbi perezida w'iyi koperative mu ijwi ry'abanyamuryango umvuka bitangaza ko twaje kumva bahuhisa ko irimbi rya Karundo rigiye gufungwa twandikiye njyanama y'akarere ntiyadusubiza twandikira akarere ntikadusubiza turakibutsa tubamenyesha ko dufite ubundi butaka twaguze bugomba kwimurirwa mu irimbi tutagusabiye ingurane ariko tukahakomereza imirimo yacu yo gushyingura ibyo byose twagiye tubimenyesha karere kuko dufite n'inzandiko twagiye twandikira karere hashize igihe mu kwezi kwa 7 k'umwaka ushize wa 2022 tariki 24 tubona urwandiko rutuhagarika nta nteguza nta na message twabonye baraduhagarika batumenyesha ko irimbi rifunze kandi ko irimbi rifite uwaritsindiye iryo rimbi rishya yuko twebwe tugomba kuvamo twari dufite mwimva 14 zari zitegereje gushyingurwa zubakiye tubasaba tubandikira tubasaba ko bareka tukazishyingura tukavamo akarere karabyanga bahita batubwira yuko badashaka kongera ibintu byose dufitemo tugomba kubikuramo nta kindi kintu dusabye ngo kuba karere karicaye kakabambura ubuzima gatozi ndetse bakanaseza koperative umva ingaruka byabagizeho ari nacyo baheraho batabazanya kuba perezida wa Repubulika guhagarikwa kwa koperative kwaraduhungabanyije kuko kugeza ubu koperative ntifite ikikora kandi no mushinga twarateganije wo kudufasha mu busaza kuko n'ubu ukubona umuto muri bonige w'imyaka 65 ariko harabandi b'imyaka 80 90 yewe dufite n'uw'ijana n'itanu ubu ntitwishyurirwe koperative yatwishyuriraga mituwere twishyurira ejo heza n'indi misanzu yose akarere kadusabaga twarayitangaga tukishyurira n'abaturage bakikije irimbi bo mu cyiciro cya mbere tukabishyurira mituweli urumva abo bantu bose twarahungabaniye icyo dusaba twarengana ku buryo twarenganurwa rero kuko ntaho twatakambiye inzego zose amabaruwa turayafite menshi twagiye twandikira inzego bakadukorera resepusiyo ariko ntidusubizwe turasaba perezida wa Repubulika mubyeyi wacu ko yaturenganura byageze ingaruka zo kuba abaturage barimo gushyingura mu ngo bitewe n'uko ahimuriwe irimbi umuhanda ugoranye kuhagera ikindi ngo irimbi rikaba rihabwa umugabo rigasiba undi ntabwo dufite abayobozi dufite abategetsi dufite abategetsi ntabwo dufite abayobozi iyo tugira abayobozi baba baraje kuganira n'abaturage mbese ubu ntabwo ufite ubwo mpunyanya zo uko bashobora kuzagwana ko abantu bashyingurwamo hano mu rutoki niba mbanira kugira neza imana izabinyishyura byo ndakibaza uhise ubu twashyize hano onde bahameze nk'ataza ibitoki sako akabigasekwa nk'akeza ubona warashyinguye niba mbanira kugira neza nuko na imana ntizabinyitura ngo icyo twasaba kuno muhanda kuko ni umuhanda wa leta n'irimbi urumva ko rifite agaciro ko ryinjiza amafaranga bakawushyiramo kaburimbo
izi modokari zinyura mu nazo ntizangirika kuko nirimbi ryinjiza n'amafaranga dukomereye cyane ni transport ku buryo umuntu ajya guhamba akabona n'abamuherekeza hejuru ya transport kandi aho guhamba hatabuze abari bafite irimbi ryo hepfo mu mbugangari bari barateganyije naho kuzashingura iryo rimbi rimaze kuzura usibye kuba ari abaturage ba mikoro make bashyingura mu ntoki z'abaturage banavuga ko n'umuyobozi w'akarere wungirije aherutse kugira ibyago agapfusha nyirasenge nawe agashyingurwa muri uru rutoki ni visine y'ubukungu ni nyirasenge amushyinguye hari inyabutwa niba yarabuze amikoro umuturage we bimeze bite ko ariyo mba mutuye dutira abantu hano bitari ngombwa kubera kubabarira abaturage baturwaneho badusubiza irimbi ryacu kuko aho gushyingurwa harahari bikomeza kutujyana iyo bigwa kandi ari ndamikora abaturage bafite ntago abaturage batinya gushyira ukuri ahagaragara ngo kuko kugira ngo iyi koperative iseswe bamwe mu bakozi b'akarere ka Rubavu babifitemo uruhare ngo iririmbi rikaba ribinjiriza mu bwabo bo ayo makuru ni ukuri tukimara kubona inzandiko zisaba hari abantu badusaba kujya muri koperative twaje gusuzuma dusanga bafite inkomoko mu buyobozi bwite bwa leta abo ngabo ni nk'umugabo wa Jeannette uwo ni umuyobozi mu karere ashinzwe imiyoborere myiza undi ni umudamu uhoza ari executive w'umurenge wa Gisenyi ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu Bwana Kamboga Defonse mu ijwi rye ashimangira ko kino kibazo bakimenye dufunga ari yarimbi twabonaga icyambere cyo ryuzuye bari kugenda basatira ikigo cy'amashuri kihubatse bita Karundo baza kugaragaza ko ari imva bacukuye ndetse tuza no kumvikana uburyo zishyurwa turazibishyura kugira ngo turifunge burundu ariko gufungura irimbi shyashya ntabwo ari akarere gatanga uburenganzira ahubwo ni Minaroc kubera ko amarimba agomba kubazwi ku rwego rw'akarere hanyuma ikindi aho bavuga ko twimuririmbe mu rugerero n'iby'umuhanda ntabwo rumeze neza ariko imodoka zigirayo n'ubwo umuhanda utarakorwa neza turi kugenda tuwukora buhoro buhoro nkeka ko atari ikibazo ikindi gushyingura mu ngo biteye birahanwa n'itegeko icyifuzo cy'abanyamuryango bari bibumbi muri koperative yatunganyaga ndetse ikanatanga amarimbi yo gushyinguramo bitabye Imana nuko bakabaye bongera bagahabwa uburenganzira bwabo dore ko hari amarimbi bari baratunganyije atarashyinguwemo hakaba hari n'andi mahegitari yari yaraguzwe kugira ngo bazimurire imirimbi mu rwego rwo kugira ngo bakomeze gusaza neza dore ko ngo bari barashyigikiwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika bakaza kunyagwa n'akarere ibyo babona ko bidakwiriye BTN TV mu karere ka Rubavu Ndindahiro Valensi Papi gucaginga telefone na amafaranga ijana kandi nabwo imvura yagwe ntabwo ducaginga tubahobwo tukazategereza izuba kugira ngo imirasire ikore smartphone ni ry'itanu cyane ko nafite uturasire dutoya ntabwo duhagurukirizwa izi ni zimwe mu mbogamizi bari kugarukaho bavuga ko bakunze guhura nazo by'umwihariko abatuye muri uyu mudugudu nyamara ngo bamaze igihe kinini basezeranyijwe kuzahabwa umuriro badusezeranije umuriro guhera 2015 nibwo nari ntangiye kumenya ubwenge nzi iby'umuyobozi asezeranya abaturage ayoboye rero umuriro turangije tugira imbogamizi ntabwo twigeze kuva icyo gihe ntabwo twigeze tubona umuriro barawuzanye bawugeza aho bitaga kagati bawugeza naho bitaga tebe ho sinzi niba ukora neza ariko ndakeka ukora gacya ari kurakora rero twebwe dufite imbogamizi yitwa umuriro abana iyo batashye gukora amadevuari birabagora gukora devuari ni ugucana itara kandi birumvikana ko niba umuntu nta bushobozi afite bwo gutunga amatara atatu mu rugo cyangwa se kwihagurukiriza biriya byuma bicana birumvikana ko twese tutabona ubushobozi bugura imirasire ariko ikibazo dufite ni umuriro ubu ni ukuvuga ngo kujya gucaginga kuri za mebisora ngaha ni ugutanga amafaranga ijana ubwo iyo wayabuze urumva ntabwo ushobora kuvugana n'umuntu wa Nyagatare ukeneye cyangwa n'umuntu w'ahandi runaka ubwo ni ukuvuga ngo telefone urayibika igihe rero ubone rya jana nicyo gihe ugira gute utanga ariko habonetse nk'umuriro mugenzi wanjye akaba afite umuriro n'undi akaba afite umuriro nshobora kuza nkamusaba cyangwa se nkatanga nk'amafaranga make hanyuma wa muriro ntawubone
Rero no kuvuga ngo ikibazo cy'umuriro nicyo dufite cyane naha. Ku ruhande rw'abiganjemo abakiri bato by'umwihariko b'urubyiruko bavuga ko hari imirimo imwe n'imwe yakabateje imbere ariko batabasha gukora bitewe n'uko batabona umuriro, bagasaba ko inzego zibishinzwe by'umwihariko bakwiye kugira icyo bakora bakabegereza umuriro nabo bakarushaho kwiteza imbere. Natwe abajeni ku bantu bakora ubutayeri birabagora nk'ubu ngubu kugira ngo tubone amaborodero bisaba gutega bakajya rw'imiyaga bigatuma ku isoko ibiciro by'imyenda dukoresha ya Made in Rwanda biraduhenda cyane. Rero ubwo ngubwo n'ubusuderi nk'iyo dushaka urugi rwa metalike tujya kubikoresha ku muhanda. Bituma rero iterambere ryacu rirushaho kudindira bigatuma ndetse n'amafaranga tubonye nta kintu atumarira kuko nimba umuntu akoresheje umwenda wa Made in Rwanda bikaba ngombwa ko umutayeri ntago yawujyana kumurira rumwe. Ubwo uzategereza abandi niba hari gahunda ufite zihuta zizapfa. Ariko by'umwihariko niba dusirimure nk'abajeni tubone umuriro twiteza imbere nk'uko ari byo dusabwa. Ubuyobozi bw'uyu murenge ku byifuzo by'abo baturage bavuga ko ari byo koko abo baturage ndetse n'abandi bo mu bindi bice bitandukanye bitaragerwamo umuriro usanga bawukeneye, ariko nanone bitewe n'uko ngo babakenewe ingengo y'imari akaba ariyo mpamvu bigenda bikorwa mu byiciro, ariko nanone bagatanga icyizere kuri abo baturage. Ibi byagarutsweho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rwimiyaga ku kiganiro twagiranye ku murongo wa telefone. Ikibazo cy'umuriro ni ikibazo gisaba ingengo y'imari nini, sibyo ko biri muri gahunda ya politiki y'igihugu yuko muri 2024 abaturage bose bazabacana. Ariko ni ikibazo kiba gisaba ingengo y'imari, utabwira umuntu uyu munsi ngo ihangane ejo ndabiguha, ariko ni ikibazo kizwi kandi gishyirwa mu ngengo y'imari y'akarere, ubuyobozi burakizi. Ariko hari na gahunda zatangiye zo kwegereza abaturage murasire hahandi tudashobora kubona umuriro w'amashanyarazi ugera, abantu bagakoresha n'ubundi buryo ariko buri muntu wese agacana. Numva rero ngira ngo ikihutirwa ni uko baba bakoresha uburyo bushoboka, hari uburyo bwa sora abaturage bakoresha aho umuriro udashobora kugera ariko aho amashanyarazi ageraho. Ni ibyo dufatanya n'abandi, nta nubwo ari ibyo akarere gakora konyine kuko nibyo dufatanya n'ubundi n'ubuyobozi bwa rege, ntabwo ari ibyo dukora twenyine. Rero icyo nababwira ni uko baba bihanganye bashonje bahishiwe kuko uko bigenda kose umuturage wese azagerwaho n'amashanyarazi. Uyu mudugudu abawutuye bavuga ko bawugezemo udatuwe ndetse ngo ukikijwe n'amashyamba, ariko nanone bagashimira ubuyobozi ko hari ibikorwa remezo bitandukanye byagiye bibegerezwa birimo n'amashuri, ndetse bakaboneraho no gusaba ibitarabageraho birimo umuriro ndetse n'amazi meza ahagije, kuba ubuyobozi bwakora ibishoboka nabyo bakabasha kuba babyegerezwa. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Aba ni abaturage biganjemo abatuye mu kagari ka Nyarurama mu murenge wa Gatenga mu mudugudu wa Bigo. Bavuga ko umuriro bahawe na rege nta mbaraga ufite ngo dore ko iyo akenshi bacanye ari benshi bamwe muri bo babura umuriro. Ikindi kandi kuba wacomeka televiziyo, radio, ipase ndetse n'ibindi bikoresha umuriro w'amashanyarazi ibi ngibi bitakora, dore ko kandi hari n'agace kari muri uyu mudugudu wa Bigo nako kadafite umuriro w'amashanyarazi nk'uko aba baturage babigarukaho. Ubona ko abantu nta muriro dufite benshi, nubwo baduhaye nta mbaraga ufite. Ubigera ku mugoroba nka saa moya ukagenda, ukagira ukagaruka saa sita. Ubona nk'umuntu ufite televiziyo ntabona uko ayicuranga, umuntu ufite radio ntabona uko ayicuranga. Rero wo muri aka gace ni ukuvuga ngo ingaruka z'umuriro, umuriro ni muke cyane. Ni ukuvuga ngo rero iyo bibaye ngombwa ko uwo muriro hari kugenda wikupa ukagenda uzima, ndetse ku buryo iyo uri no mu nzu ubona amatara ataka neza ukabona mbese ni nko kunyenyeretsa nka bwa butadoha bwa kera. Wagira umuntu ufite radiyo kugira ngo ucomeke izavuge ntabwo yavuga. Ngo iyo bigeze nka nimugoroba ni ukuvuga ngo usibye na televiziyo na telefone kuyicaginga umuriro aba ari muke cyane. Noneho ikibazo rero cy'umuriro nanone ni ukuvuga ngo iyo ubaye nka ngombwa ugashiramo ntubimenye,
ugashiramo nko mu masaha 9 ugashiramo muriro nanone nko mu masaha 1 no kuvanga kuva sama nabwo wacana umaze kuwushiramo ucana nko mu masaha 4 cyangwa saa 4 n'igice kubera umuriro muke iyo abandi bose bamaze gucana we nabwo ubona ubona nyuma nyuma watinze yashize nk'amasaha 2 umeza bifuza ko bahabwa umuriro w'amashanyarazi ufite imbaraga ndetse naho utari bakaba bawuhageza badukore ubuvugizi nanone baza kwaduha umuriro kuba duhaye umuriro uhagije wagira icyo wakora n'ushaka gusudira n'urugira rusudira cyakogosha kogosha ukuba byatugirira akamaro rwose mwadukorera ubuvugizi nk'abayobozi bakatwongerera umuriro nahayo Pierre Clevan umunyamabanga nshingwabikorwa ka kagari ka Nyarurama avuga ko baganiriye n'ikigo gishinzwe ingufu z'umuriro w'amashanyarazi rege bityo ngo iki kibazo cy'umuriro muke uko bakizi ariko ku bufatanye n'iki kigo gishinzwe ibijyanye n'umuriro w'amashanyarazi ngo baragikemura mu buryo bwa vuba ikibazo cy'umuriro rero turi nabo turi uvugane n'abashinzwe iby'amashanyarazi rero nabo ko baba twifatse kuko ibyo ari byo byose hano umuriro bakoresha urebye ntabwo hari hasanzwe hatuwe bamaze guhagata amasite ibi abaturage bavuga ko bakomeza kugenda bahuriramo n'imbogamizi zikomeye dore ko ngo hari n'igihe urarucometse telefone ariko bwake mu gitondo ugasanga na muriro na muke wagiyemo ndetse kandi ngo no kuba amatara yaka gakeya bimeze nk'aho n'undi bakiri mu icuraburindi ariho bahera basaba rege kuba yabongerera ingufu z'umuriro wabo ndetse naho utari bakaba bawuhageza nge ndi Jeremy Iradukunda Iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.